uyahageza naniwe atabasha no kuvuga, kuko we yahageze bamaze kumutema. Yahageze ari kumwe n'utwana twe tune, iyo wababonaga bahari nkurikirane. Yageze kuri bariyeri, abo yahasanze bamukubaho uruziga. We yageze kuri bariyeri, abo yahasanze bamukubaho uruziga. Yarafite imbaraga nke, maze ariyicarira. Akana ke ko mu mugongo kari kakomeje kurira, kamusabaga ibyo kurya maze akabura icyamuha. Bamusabye kuwo mwana yarahetse yamururutsa. Murumve twana twa jye n'abarazuruku, murarugire intego mwese umujya hose, rubabe rumutango mwizuba rubara Ngaramari nani shoro. Niyagirije bakangawe. Muzabona ibibagora bitakagutambamira urwo rukundo. Maso hatagira umwanzu bacamo icyanzu. Murakomeze mutwaze ntabwo nzabahanze. Gumana namwe nsimbura ibibarwanya. Wa mwanzi wita twubagarura mu cya hazamukubi. Inshuro ya 3 Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe 1994. Twibuke kwiyubaka, nyakubahwa meya w'akarere kacu ka Rulindo, twabasaba kugira ngo dusuhurize aba bavandimwe bafatanyabikorwa bateraniye ngaha muri iki gikorwa cyo kwibuka Abatutsi bazize Jenoside y'1994. Honorable Mutunguyimana Diogene, mwageze mwashoboye kuza kwifatanya natwe mwasuhuza abateraniye hano. Twe
perezida wa PSF mu ntara yacu y'amajyaruguru dusoma uhagarariye PSF mu karere kacu ka Rulindo akaba n'umujyanama uhagarariye inkeragutabara mu karere kacu uhagarariye RIMBU mu karere kacu komanda wa polisi uhagarariye DASSO komite ya yuka ku karere nabo badusuhuza no ku murenge shekina uhagarariye uruganda isange inopro gatabazi igisubizo kampani egizegitifu w'umurenge wacu wa bushoki na padiri n'ugomeje kudutera isengesho niko yagije murakoze banyakubahwa n'inzego zinyuranye muri iki gikorwa abatutsi bazize jenoside mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane duteraniye aha ngaha tubibuka kandi uko duhuye hariya ku rwibutso gushyiraho indabo ariko cyane cyane urubyiruko kwibuka twiyubaka cyane cyane nk'uko mubonye natwe tuba twifatanyije n'ibindi bigo bindi turi mu karere kacu ka Rulindo ni igihe cyo gutega amatwi abakuru abayobozi inzego zinyuranye tuzirikana gushyira hamwe kugwiza urukundo twirinda kugwa mu kibi cyatumye muri 1994 haba jenoside yakorewe abatutsi bityo tukarangwa no gukora tuzi neza ko dukora twubaka igihugu tugakora wumva ko igihugu cyawe wubaka abanyarwanda ugatekereza utekereza ejo heza hazaza tukabigira intego kandi tugahora duharanira kumva no kumvira umukuru w'igihugu cyacu aho yatuvanye n'inyigisho aduha umunsi ku munsi hari ugukundana hari uguharanira kwiyubakira igihugu hari ugukora kunoza umurimo kwihesha agaciro izo ndangagaciro ari nazo tunagenderaho tuzirikana kwirinda ko jenoside yazongera kubaho mu gihugu cyacu ndetse no ku isi yose tukarangwa n'ubutwari akaba ariyo ntego rero y'umunyarwanda kandi nkaba nzi neza ko ntabwo mu ijwi ryanjye ndavuga mbwira abandi niyumvamo nta nubwo ari urubyiruko n'abakuze muzi neza uko iyo dukurikira urubyiruko rutari ruhari ariko hari abakuru bazi neza ko ababyeyi yaba abamama yaba abapapa bahindutse ugasanga abantu biyambuye ubunyamuntu bidakwiye muri aka kanya rero nk'uko twateguye twateganije kugira ngo duhurire hamwe tukaba
nishimiye kuba ndi kumwe n'abayobozi b'inzego zinyuranye by'umwihariko umuyobozi mukuru wacu w'akarere kacu ka Rulindo asigaye kamwe dutega amatwi gahunda twakwiteguye dukurikira n'ikiganiro duhabwa na honorable Tunguranye Dieje dutega amatwi kandi harimo n'amasomo atwubaka twiyubuke twiyubaka murakoze murakoze kuri umwanya mumpaye nyakubahwa meya nyakubahwa muyobozi wa entreprise banyacyubahwa mwese mwe hano banyakubahwa mugize inzego hari inzego z'umutekano z'igihugu cyacu muri aka karere ndabashimiye ndabanza mbibwire nitwa Diogene Bitunguranye ndi umudepite mpagarara muri komisiyo yitwa komisiyo y'ubumwe bw'abanyarwanda uburenganzira bwa muntu no kurwanya jenoside ikiganiro ngiye kubagezaho gifitanye isano n'ikiganiro mwabonye mu midugudu itariki 7 ariko nagerageje kongera kucyongeramo andi mateka y'u Rwanda yaranze igihugu cyacu ndabyihanganira henshi ni amateka mabi ariko ni ayacu rero gutangira nagira ngo ngiye papiye ntimwe siko tayanye hano ikintu cyo twiyubaka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 ifite imizi y'ingengabitekerezo y'urwango yabibwe ku banyarwanda igihe kirekire ntimukunda kubigira babivuga ariko ikibabaje ni uko kugeza n'uyu munsi hari abakomeje gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside cyane cyane mu karere u Rwanda ruherereyemo ubwo tuba tugira ngo hatagira umunyarwanda yaba umuto cyangwa umukuru wabitiza umurindi abanyarwanda dufite inshingano zo kwigira ku mateka igihugu cyacu no kubungabunga ubumwe bwacu nk'abanyarwanda igihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 ni umwanya wo kugaruka ku mateka yiteye niyo mpamvu ndayagarukaho cyane ariko nawe ni umwanya wo kurwanya ihakana n'ipfobya rya jenoside yakorewe abatutsi kuko muyizi uyu munsi hari abakihakana n'abayipfobya mu gutangira ndagira ngo mbere ku Rwanda mbere y'umwaduko w'abera ubwo ni nk'imyaka 100 buriya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994 yabaye nyuma y'imyaka 100 umwera wa mbere ageze mu Rwanda ku butaka bw'u Rwanda mbere hari hatuye abanyarwanda bonyine uko u Rwanda rwari rumeze icyo gihe ngo ni mbere y'1894 mbere yaho u Rwanda rwari rumeze rute u Rwanda rero rwari igihugu gihari tutuye n'abanyarwanda nyine nta twese b'uruhu rwirabura ariko cyari igihugu cyobeye ku buryo bwa cyane cyari ifite abanyarwanda abantu batunzwe no korora guhinga guhiga gucuruza ariko bagacuruza bakora ibyo kugurana babyita ngo ni ukubadika ariko bakagira n'uburyo bwabo bwo kwemera Imana bakagira
imana bemera imwe imana rugira imana rurema ndetse bakavuga ati ni imana y'u Rwanda ngirango n'uyu munsi iyo tubonye umuntu witwara neza turavuga ngo ni imana uriya muntu ni imana y'u Rwanda kiburi abari ikinyarwanda cya kera gikomoka mbere y'umwaduko w'abera ngo nanze kuvuga abazungu ariko nanone urwo Rwanda rumeze gutyo rwari rufite umuyobozi nyine umwe w'umwami wemewe bose bamwemera bakanamuyoboka bose bagatabarira igihugu abari ku butaka bw'u Rwanda buri wese icyo ashoboye abato n'abakuru buri wese bafite icyo ashoboye bakagira n'uburyo bafite ibyiciro twavuga by'uburezi uko batoza abato uko batoza abato b'abahungu uko batoza abato b'abakobwa uko batoza ababyeyi babyaye rimwe cya kabiri byose byabaga bihari mu Rwanda rw'icyo gihe ariko kandi hari icyo tutirengagiza urwo Rwanda ngiye kumva ibyo tutari rufite nta muhanda rwari rufite nta mashanyarazi nta nyubako z'insengero nk'izi mubona cyangwa za kiliziya nta modoka nta gare nta telefoni nta mafaranga nta nkweto nta gusoma nta kwandika ntibatangaze ariko bari bafite uburyo babaho nubwo batari bafite ibingibi byose rero mbabwiye wenda n'ibyo munsi byaje by'ikoranabuhanga bari bafite ibikoresho byabo kuri buri cyiciro cy'imibereho bakagira uhereye ku bworozi bafite inka ariko bakamenya no gukoresha ikoranabuhanga ry'icyo gihe inka bakamenya kuyikama bakamenya gutereka amata bakamenya igisabo ubwo ni uko gitegurwa bakamenya uko amata abyara amavuta ngo ndakavuga yumve tekinoloji bafite ibyo bafite byonyine kugira ngo amata akamwe ajye mu nkongoro ave mu nkongoro ajye mu gicuba ave mu gicuba ajye mu gisabo bayacunde avemo amavuta hanyuma amavuta bayakoreshe mu buzima busanzwe butandukanye cyane cyane mu buvuzi no kunanura umubiri w'abantu ndetse no kuvura indwara zimwe na zimwe ngo najya kubereke ko ubuhanga abanyarwanda bari babwifitiye ubwo mfashe icyo gusa ariko niyo wajya mu buhinzi niyo wajya dufate nk'urutoki usanga ko umunyarwanda w'icyo gihe yari azi kuvuga ngo iyi ni insina iribwa iyi ni insina itanga inzoga akamenya guca igitoki akagitara akagishyira kuri bashyira mu rwina kikagenda kikazabyara umutobe umutobe ukabyara inzoga akabigishyiramo ubwo buryo bwose bw'uruganda ndabivuga kubera ko n'undi hano turi ku ruganda bari bafite nk'abanyarwanda izo ngero ebyiri mbahaye ku nka no ku nsina birakwereka ubuhanga bw'abanyarwanda b'icyo gihe bari bafite bubatse ubumwe bakagira n'ibibahuza uwo muco mbabwiye wo kugira wo gucunda amata ukayabyaza amavuta ushobora kubisanga aha turi muri Rulindo ushobora kubisanga muri Rusizi ushobora kubisanga Rubavu ushobora kubisanga Nyagatare ukabishobora kubisanga muri Ngoma ukabisanga Kirehe ukabisanga no ku Gisagara ubwo nababwiye inkiko z'u Rwanda niho ngiramuze kubereka ko u Rwanda rwari rwunze ubumwe uwo muco wari wawukuje kandi buriya iyo havuye ukagera hirya y'u Rwanda babikora ukundi bakagira umuco ukabahuza ariko akiyongeraho ururimi rw'ikinyarwanda rukaduhuza nk'uko tubivuga mu ndirimbo y'igihugu bakagira iyobokamana nababwiyeho imana imwe bemera imana rugira imana rurema ariko bakagira n'umwami w'ikirenga umwami w'u Rwanda bemera nk'umuyobozi
w'abanyarwanda bose mu kubaha urugero ndabaha urugero rutoya hari n'imvugo yakoreshwaga mu Rwanda ariko njye nabyibutse banayikoresha nizera ko njye no mu cyaro cyacu nabona nk'abantu bakuze bayikoresha iyo umuntu yabaga agize ikibazo atabaza ntaribu nta polisi yabaga ihari bahamagaraga abaturanyi ariko bakavuga ngo murantabare aha murumva icyo bisobanuye ubumwe abanyarwanda barafite urubanda rw'umwami murantabare ijambo rya kera ni muramvune hanyuma ukumvise kuri kari gasozi kwa kujyana bakavuga ati uwo muntu avuze ngiki uwo muntu avuze ngiki ati numvise avuga ngo urubanda rw'umwami muramuvune muramutabare amajwi agahererekana hamba bagatabara wa muntu bakajya kureba icyo abaye ubwo buryo bwo kumenya ngo ni rubanda rw'umwami iryo jambo rirakwereka ubumwe bw'abanyarwanda aho bwari buri ndetse umuntu yarahira indahiro ikomeye akakubwira ati mbadoga umwami mbadoga umwami koroga ni bibi ariko akwereka ko kuroga umwami bikoreye abanyarwanda bukoze icyaha kitabaho kwa padiri bakabyita ngo ni sakirire uyu munsi sakirire gukoroga umwami nakabirahira badoga umwami muruva mbasha kubwira ko ibyo avuze byose nta na kimwe yakubeshye yakubwije kwa kuri kw'abanyarwanda nta cyarimo kukubeshya izo mvugo ebyiri ziri mu zindi nyinshi ariko nayakubereke ngo umwami w'u Rwanda yafatwaga ati harimo n'ibyari yitwe rya Gisaka Gisaka ubwo bafata nko muri igice cya Bugesera na Ngoma kuva ishyaka ryaho ngaho riri aho ngaho harimo n'irindi ry'abacuruzi n'iry'aborozi ryose yari ahari arenga 20 ariko icyo nshaka kuberekana ngaho ni uko kugira ngo musobanukirwe ishuri rya mbere ryashyizwe mu Rwanda rya leta ryisumbuye urumva ko ishyaka risaba kugira manifesto byari byose bandika yari ryaratangiye mu 1912 ni ryitwa seminari ya Seruhi Kabgayi 1912 abasohotsemo ivire mu giturage kugira ngo babwire ngo bazandika manifesto y'ishyaka kuko bihari urumva ngo urangiye sogonde nawe uburyo yakwandika ishyaka iri ryakurikiyeho ryagiyeho mu 1932 ni groupe scolaire ya FCL Butare 1932 hashize nk'imyaka ingahe barangijemo kandi harangizaga benshi akagira igitekerezo cyo gushinga ishyaka no kuriyobora amashyaka menshi icyo gihe yari yashinzwe n'abazungu bageranye ngo bazane ibyo kuyobora ko bishaka ngiye kubaha urugero rumwe hari ishyaka ryitwa aruko nk'uko bivugwa ku cyo mucyaro ru ya u iryo shyaka ryitwa ngo Alliance of Rwanda, Burundi and Congo urumva ko ishyaka ryitwa ko riharanira ubwihuze bw'u Rwanda n'Urundi na Congo ubwo ryaba ryarashinzwe n'umunyarwanda ntabwo ari ry'umunyarwanda ariko ryayobokaga n'abanyarwanda bari hano mu Rwanda b'icyo gihe urumva ko ni bwa buryo bwashaka bo cyari rishingaga akavuga ati genda rijye hariya hanyuma tuzatubwira igihe cyo gutera akavuyo n'igihe cyo ibyo ukora biba aho ngaho aya mashyaka avuga ashingiye ku moko ashingiye ku turere hanyuma ya moko yigishijwe mbere kuva 1933 atangira kugongana mu mashyaka ndetse ubwo muri Afurika naho atangiye kuza iby'ubwigenge ya mashyaka atangira gutekereza ku bwigenge yiswe Inari ntabwo ngo yarimo abatware benshi iyo Inari ni inyo ni ubumwe bw'abanyarwanda icyo yari igamije yasabaga ko ubwigenge buhita buboneka ako kanya muri za 1557 barashaka ko umukoroni agenda akava mu Rwanda
abanyarwanda bakongera bakibara nkuko byahoze. Hanyuma yitwa Parmehutu ni yitwa Raderi bagasaba demokarasi, ubwigenge bukazaza nyuma. Uvuga basabaga demokarasi bavuye ikigo, umuzungu akomeza ayobore, hanyuma bo bashyirwe mu myanya ariko umuzungu ntagenda aguma aho ngaho. Inari yakuvuga ngo muduhe ubwigenge umuzungu atahe. Ubwo muzumva n'amashyaka yo muri za Kenya ibyitwaga za Mauma, ibintu nk'ibyo ngibyo, umuzungu yendemeye usapate uhuru byari mu icyo cyerekezo. Muzungu agende umwirabura afate ubwigenge. Ubwo rero umukoloni yari birengera avuga ati ariko hari ibyo ngomba gukosora. Arongera abagonganisha ava kuri ba bandi biswe ngo ni Abatutsi bari muri bwa buyobozi, yimukira ku biswe Abahutu abari bashyigikira kubera ko bashaka ko agira gute ko aguma mu gihugu akayobora mu gihe kitazwi. Bawundi bavuga ngo agende aramurwanya. Icyo gihe rero handitswe muri uwo mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itanu na karindwi handitswe inyandiko yiswe Manifesto y'Abahutu. Iki gitabo cyangwa inyandiko yafataga ibibazo byose byatejwe n'ubukoloni ikabyegeka ku biswe Abatutsi. Inyandiko yavuga ko Abatutsi aribo nzitizi z'iterambere ry'Abahutu mu nzego zose z'ubuzima. Urumva niyo Manifesto nayo bashinze ishyaka barihaye na Manifesto n'abakozi b'Abahutu bigaragaza ko ba Batutsi bavuze ko bataturutse hamwe ariko bakaba bahuje mu mico, mu rurimi bavuga, mu migenzereze ya mibereho. Nababwiye bavuze ko batavuye hamwe, none bavuze ngo ibibazo nibo babiteye, kandi twabonye ko baza basanze abantu nta kibazo bafitanye. Iyo nyandiko rero niyo kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda niho akaga k'u Rwanda katangiriye ku buryo bukomeye, katangiye mirongo itatu na gatatu. Yari ifite ingengabitekerezo yatumye hitwa Abatutsi benshi mu kiswe revolution. Abatutsi baratwikirwa, basabirwa imitungo n'amatungo, abandi bahunga igihugu kubera ubwicanyi bakorerwaga. Iyi ngengabitekerezo ya Jenoside kuri Repubulika ya mbere yabayeho igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri kugera igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu, ubwo perezida wayoboraga icyo gihe yitwaga Gregory Kayibanda, we yarabikomeje anabishimangira ko Umututsi ari umunyamahanga. Ndetse haduka n'indirimbo zibivuga zigishwa abaturage. Mu gihumbi magana cyenda mirongo itandatu na gatatu mu Rwanda habayeho ubundi bwicanyi nanone bwakorewe Abatutsi no muri mirongo itandatu na gatandatu. Ndetse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatandatu hashyizweho iteka rya perezida ribuza impunzi z'Abatutsi uburenganzira ku gihugu no ku mitungo basize mu gihugu. Hano hafi nta nzi nk'imwe bambaye ingero z'iyo mitungo yose yahise ihindurwa inyubako za leta nzi nk'imwe, ariko urenze hano hirya nk'inzu yari parike ushobora kuba muyizi. Hano ntabwo ari kure y'umurenge wa Rushashi. Inzu yari parike yari inzu y'umunyarwanda w'Umututsi wanereshwe muri uwo mwaka, hanyuma umuyobozi w'igihe yari no hirya. Nanone hari izindi zihari zahitaga zihindurwa inyubako z'amatoriye yo kwigiramo imyuga, akaba ari inzu y'umuturage wahatuye. Udafite inyubako ifatika w'umukene usanzwe yiciwe inka, yiciwe abantu, isambu bakayimukuraho bakayishyira igahabwa undi wamwishe cyangwa wamwiciye. Ibyo byarabaye, niko byakozwe kugira ngo nacyo cyagiye gitiza ingufu cyane cyane muri Jenoside yakorewe Abatutsi mirongo icyenda na kane, ko bari bazi ko ni ukwica umuntu ugatwara ibye. Muri mirongo irindwi na kabiri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na kabiri by'umwihariko Abatutsi birukanwe mu mashuri no mu mirimo, byose bikozwe na leta, ntacyo leta yakoze ngo ibihagarike. Iyo ngengabitekerezo yo kwanga no kumenesha Abatutsi mu gihugu yarakomeje kuri Repubulika ya kabiri
Repubulika ya kabiri tuyora ko yavuye igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu ikajya mirongo icyenda na kane. Habyarimana yakoreye kudeta Kayibanda muri mirongo irindwi na gatatu, hanyuma abaperezida avuga ko aje kugarura amahoro, ariko siko byagenze. Kubera ko amaze gufata ubutegetsi yashyizemo ikindi kintu nanone cyitwa politiki iringaniza y'amoko n'uturere mu mashuri no mu mirimo. Iyo tubivuga abato ntibabyumva neza uko byakorwaga, ariko nagira ngo mbahe urugero cyitwa iringaniza uko cyakorwaga. Dufate nko mu murenge wa Bushoki turimo, abantu bose biga mu mashuri abanza, kwari ukwanzura ngo muri Bushoki harimo abahutu mirongo inani na batanu n'abatutsi cumi na batanu n'umutwa cumi na bane n'umutwa umwe. Ayo ni amajanisha bafatiragaho, akavuga ngo abana biga ijana biga muri primeri, mu ijana biga muri wenda tuvuge mu bana magana abiri biga muri primeri, abazatsinda bose hagomba kubonekamo abahutu mirongo inani na batanu, kuko bakeneye imibare y'abanyeshuri ijana. Baba batsinze batatsinze, hanyuma mu batwa bari mu karere ka Rulindo ni umwe uzazamuka ameze nk'uhagarariye abandi. Hanyuma mu batutsi bahari ubwo ari cumi na bane ku ijana, bakwiga bakaba ba mbere barusha abandi muri bandi magana abiri bigana, ni cumi na bane bazafatwa ngo baringanije. Namwe mwumve politiki mbi niba hariho umuntu uhagarara abandi mu mashuri mu kwiga, nta uhagarara abandi mu kwiga, nta n'uhagarara abandi mu mibereho. Uko kwiga ni imibereho, ni ubuzima. Hari ku gicamunsi hari nka saa munani nibwo nagiye kubona mbona igitero cyaje, ariko ababyeyi bamwe bakatubwira ngo twigire ibisiga. Nababwira nti ntaho ntugusiga murajya kumarayo iki, nari mfite imyaka cumi n'umunani. Data wacu araza ati atumura ati mumbabarire muze twigire ibisiga. Ndababwira nti ababyeyi twari turi kumwe ati ntaho turajya, bamwe baragenda. Nibwo nagiye kubona mbona igitero kiraje kidutsindaho kirabatemagura, nanjye barantemagura bansiga aho. Bantemye umuhoro mu mutwe bakimara kuntema, nibwo nk'iki gihe imvura yaraguye nibwo nururutse ndihangana ndagenda. Umuturanyi tutari duturanye neza ari gukurura ihene, afite n'iradiyo twari dufite mu ntoki, ntabwo yambonye. Narakomeje njya ku muturanyi tuba duturanye, nzi ko nta kintu yantwara guhera muri mirongo icyenda tujya kwihishayo baza kurya inka zacu tukajya kwihisha, nkavuga ni wenda nta kintu barantwara. Ngezeyo barambwira ati se ko tubona abaye ngo niki wabaye ute. Ndababwira nti nabonye abantu baza baratemagura, ntabwo nzi icyo bazitemaguriye. Bahise bampinda ngo shoshi ngo nindebe aho njya. Narakomeje ndagenda njya ku bakobwa twiganaga, twasangiraga akabombo, bari inshuti. Nagiyeyo umwe akimara kumbona twiganaga araza asabira hafi aho ati uretse kugera mu rugo papa atakwica ntawe uhari. Narakomeje ndaba ko nari meze ndi kuvirirana, amenyo yose yavuyemo n'ibikomere naviriranye. Ndakomeza ndagenda ndamubwira nti wagumye ariko ndyama. Narakomeje banyeretse aho ndyama aho mu rugo, ise avuye kuzana ibinyamarambi ati se iyi nzoka yo kwa runaka mwayizaniye iki? Harabwira ati mwamwihoreye ko n'ubundi ureba ko bamutemaguye. Abakobwa baranjyanye banjyana ahantu ahagana hirya mu ishyamba mu itarasi bariho bashyira, hari utuntu banzaniraga bakagira n'utuvuta two kwisiga. Namaze nk'iminsi nk'ibiri, mu gitondo nibwo bambwiye ati rero wizindukire papa ataza kukwica ndikomereza, subira hahandi navuye. Subira hahandi navuye barongeye baranyirukana, ndababwira ati sibumwe biki. Nibwo nakomeje hari mu gitondo nigira njya ku musaza twari duturanye ariwe kera twagaga ngo tukagenda nijoro ngo tutatubona muri za mirongo icyenda. Uwo musaza ahubwo niwe nagiye yongiriye neza, yaragiye ashyira mu rutoki mu itarasi ryari rihari
atenguraho agataka gakeya ashiramo n'urwiri ashiraho urwiri nyuma y'akanya gatoya baza kuzamukana umugore wa data wacu na data wacu babazamukanye ari abantu 8-9 bose bari bazamukana bagiye kubica data wacu hageze ati ngiye mundeke kunyica ndabana njye kubaha amafaranga nararebaga kuko hari nk'ahantu ndi hariya umusaza araza mvana hera narindi ashyira mu idirishya ndungukira mu idirishya uwo nguwo yanyirukanaga yari umukwe wacu twara musijya musaza wanjye yari arongoye umukobwa wabo birangije umusaza ashyiraho ba bantu baragiye bose barabica babicira muri urwo rugo data wacu we baramuzamukana bamwicira iwe mu itongo bakimara kumwica data wacu we abandi nta n'uwatatse nta n'uwigeze avuze induru bapfuye kigabo kuko bari baragize mbese kurira bari bamaze kugira nta marira bari bagifite kugira ngo barire ubwo barakomeje bajya kwica n'abandi n'imiryango yose barayica barayimara nyuma aho gatoya niberaga umusaza ageze aho acukura urwina abari rwashyiramo nimugoroba akamvanamo hanyuma haza kuza abantu bari inshuti zacu atariko tuzi ko Mukamana ari hano turamushaka nibwo yavuze ati ariko ntimumwice baje ari kumugoroba bancana kuri za bariyeri ubwo banjyanye nkajya nibera urabona za ngobyi za kera bahekagamo nizo bagiye bakajya bashyira hejuru ku rusenge bacanagaho n'ingobyi abariho bayishyira abariho nibera njyenyine umuntu umwe niwe wambwiye akimara kumbona nta hantu arambwira ati hari karimura kawe wa data wacu ubu ngubu ejo bundi babonye nibwo yambwiye ati twamubonye yarokowe n'umusazi nyamusazi yamuzaniraga ibintu sinzi ukuntu bimeze ati mpatwa kurya ngiye kubona mbona ariho ejo bundi ni hano hirya ku kirenge ho gatoya n'umurenge wa Muhondo data wacu ejo bundi urabona bari abantu duturanye imyaka 30 irashize gacaca iraza tugira ubumwe n'ubwiyunge bamwe baraza gufata murumuna wanjye turanabasonera ariko banga kutubwira aho uwo mubiri wa data wacu uri undi muntu utiba naravugaga ni se niki twakoze twacumuriye imana bakavuga ni se bakambwira ati ni bene wa naho nari bakambwira ati se nkababaza ni se niba bari bafite imirizo ati mwana ntabwo tubizi bakambwira gutyo ni kubasubizaga nta kundi nkaba mbashimire kandi dukomeze kwibuka twiyubaka bavandimwe mu izina ry'umuryango wibuka banje kubasuhuza no kubihanganisha muri ibi bihe bikomeye twibuka jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda ndashimira kandi uwatugejejeho ikiganiro aho yatwibukije amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse tukanatugaragariza uko yagiye itegurwa n'ingero yagiye aziduha nyine ahangaha mu karere kacu ka Rulindo akaba yagiye azitugezaho mu by'ukuri abatwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi bishwe nabi bishwe rw'agashinyaguro ndetse n'indirimbo mwabanje gushyiraho nayo yabigaragazaga uko bishwe nabi ndetse n'ibibondo ntabwo babisigaga n'uwabaga ari mu nda ababyeyi bamwe barabusaturaga bakabanza bagakuramo uwo mwana urumva rero ko jenoside yari yarateguwe ku buryo buhagije tugarutse inahaga mu karere kacu bigeze batubwira ko habaye kwirukana abanyeshuri n'abakozi mu nzego zitandukanye mu kiganiro baduhaye mu 1973 nabwo hirukanwe abanyeshuri natwe twari tubafite abigaga hariya Byino n'ahandi hatandukanye hirukanwe abana b'abatutsi bigaga mu mashuri mu 1963 abana bigaga mu mashuri
igeze yanabivuga ntabwo uwatsindaga wese ariko yajyaga kwiga byabaga ari ukwemererwa mu gihumbi magana cyenda gatandatu na gatatu byabaga ari ukwemererwa ntabwo ari ugutsinda yanabivuze duha n'ingero ubungubu mu mashuri dufite uratsinda ukajya kwiga aho ushatse bitewe n'ibyo wifuza ujya kubyiga ariko icyo gihe wabaga wize wanatsinze ariko ntusohoke ugasimbuzwa undi nk'uko yabiduhayemo watanze ikiganiro bivuze neza cyane agasimbuzwa undi bitewe n'imibereho bitewe n'ubushobozi ariko ubwoko tutsi ntabwo bwajyaga kwiga iyo bwajyaga kwiga byabaga ari hakeye jenoside yarateguwe kuva mu mashuri kugera no mu rubyiruko rutigaga urubyiruko rutigaga niho batozaga urubyiruko rutandukanye barwigisha urwango mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri kugera ngo icyenda kane jenoside ubwo yari yatangiye kugeragerezwa mu cyahoze ari komine mbogo mbibutse ko muri uyu murenge dufite twari dufite umuyobozi twari dufite matayo ngirumpatse yari umunyamabanga mukuru wa emeriniti kandi avuka muri uyu murenge nawe yari afite uruhare rukomeye rwo gukangurira abayobozi b'icyo gihe kwanga abatutsi niba mubyibuka yaje hari imitingi yabereye mu gasiza ari kumwe n'abahanzi abahanzi bamwe bari bambaye ibitenge aho yashishikarizaga abanyarwanda kwanga abatutsi ndetse anabereka ko bagomba kwikiza umwanzi uwo ari we wese hava akagira umwanzi nta wundi yari umututsi mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri bakomeje gutoza urubyiruko ndetse bakajya babatoza n'uko bazajya bajya mu mabariyeri bakoresha ibyuma bitandukanye bakoresha imihoro ndetse n'ibindi bikoresho bakoreshaga bagamije gutsemba ubwoko tutsi ubwo matayo ngirumpatse yabikoze mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu ariho hariya hari segiteri remera niho yakanguriraga abarwanashyaka ba emerenide kwanga ubwoko tutsi uyu matayo ngirumpatse yafatikanyaga n'abandi banyapolitiki twari dufite na Kinyoni Stanislas nawe yari umuyobozi ukomeye abo bose bafashaga abanyarwanda bafite umugambi mubisha wo gutsemba ubwoko tutsi mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri nanone nk'uko nabibabwiye ubwo bageragezaga jenoside yakorewe abatutsi habonetsemo n'abatutsi bishwe hari abavuga rero ko indege ya Habyarimana ariyo yatumye jenoside iba kugira ngo n'uwatanze ikiganiro yabivuze indege ya Habyarimana ntabwo ariyo yatumye jenoside iba ahubwo jenoside yari yarateguwe mbere kuko na mbere y'uko indege ihanurwa abatutsi bari baramaze kwicwa yanabibabwiye no mu cyahoze ari imbogo bari barishwe ndetse na tare bari baratangiye gutoteza abatutsi bamwe bari baratangiye no guhunga bajya hanze by'akarere kacu mu cyahoze ari komine tare ubu ngubu ni hari hafi no ku kirenge hari n'abo bahatemeye na n'uyu munsi twagize amahirwe hari umwana umwe warokotse uhari ariko yarokotse atariho afite ibikomere bikomeye cyane uwo yatemwe icyenda kabiri indege ya Habyarimana yari itarahanwa ubwo nyina bari bamujyanye kumuvuriza mu bitaro bya Ruli agezeyo ntabwo yaje kumera yaje kubaho yaje gupfa kuko yari yatemwe cyane ku buryo bukabije ibyo byose ni ingero zitwereka ko jenoside yari yarateguwe kandi igashyirwa mu bikorwa icyenda kane yaje ije kurangiza abari bararangiye ku itariki icyenda z'ukwa kane igihumbi magana cyenda mu bihumbi icyenda na kane interahamwe zateye abashumba b'abatutsi bari baragiha inka ku nkombe icyo gihe umwe baramwishe hari uwitwa Gashumba Venuste na Munyentarage abo barishwe Munyentarage we baramufashe aho ndi kuvuga ni muri murenge wa Bushuki we baramufashe bamujyana mu rugo barahatwika ndetse nabo barabatwika
kuita kichumi nesha nusupa kani kwa wakati wa mchana kane hishwe awatutsi wale wa hunge kuri paruasi yarudi ndo hara hishwe kira wakuri paruasi yarudi ndo abenshi murahazi hari awali wa hunge huko watansikano la bivuze hara waga naka musengero wa sikuwa wajekwa wana machiriro hariko machiriro ibijawa kundi wamwete koza alima wa shekuro koka wakajena waja higia no hino shimea ni imana kwa hari wamwe bariho uyu munsi ibi ngibi tubivuga kugira ngo twongere twibukiranye amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi biri n'amahire kuba abikorera bibutse uyu munsi kandi akenshi bakoresha urubyiruko urubyiruko ni mwebwe bahagaze ejo ni mwebwe tugomba kwibakira urwatubyaye ariko ntabwo wakuba ku rwatubyaye utazi aho rwaturutse urabasobanukirwa amateka nyayo yaranze Jenoside yakorewe Abatutsi uhereye mu gace k'iwacu kugira ngo duhangane n'abandi bafite umugambi mubisha wo guhakana no gupfobya abafite umugambi mubisha wo gupfobya bakoresha ikoranabuhanga kandi no mubikorera tuzi gukoresha ikoranabuhanga tubasubize rero twandika kuko nitwandika turi benshi tubanyomoza tugaragaza amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi twategwe n'ubashyizwe mu bikorwa ndetse tukaba n'ingero nkuko n'uwatanze ikiganiro agiye atanga ikiganiro kandi atanga n'ingero natwe tukagenda umwereka ingero zifatika babana babo Jenoside yakorewe Abatutsi ntiyabaye ukamwereka ko yabaye ukamwereka n'urugero ukamwereka n'uko yashyizwe mu bikorwa azageraho nawe afungirwe ngira ngo uvuye mu Rwanda rwawe rwiza warahakoze icyaha cya Jenoside yakorewe Abatutsi warangiza ugahunga ukajya Kongo cyangwa se ukajya n'ahandi nta kiza wajya kuvuga ni ukuvuga ibibi uko ubugamije gusenya aho wavuye kugira ngo uzibanganye bya bindi bibi wasize uhakoze ariko ntabwo bizakunda kuko Imana n'ubuyobozi bwiza burahari kugira ngo tubashe kwiyubakira urwatubyaye rubyiruko rero ni ahanyu wo kugira ngo dufatikanye gusobanukirwa neza amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi nitumara kuyamenya nibwo tuzirinda ingengabitekerezo ya Jenoside Jenoside rero yarateguwe twamaze kubibona mu bikorera hari bamwe bagize uruhare kugira ngo Jenoside yakorewe Abatutsi ibeho ndi kuvuga bamwe kuko hari n'abandi bagize uruhare mu kurokora Abatutsi bahigwaga abikorera muri kiriya gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi hari bamwe bari bafite amafaranga bakayakoresha mu gushaka ibikoresho byo kwica Abatutsi ariko kandi ndihanganisha ababuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko muri umurenge wa Bushoki mbasaba gukomera mugatwaza mugakora mugafatanya n'abandi banyarwanda kwiyubakira urwatubyaye dukore kandi dukore n'abacu bagiye bari gukora dufatikanye n'abandi banyarwanda kwiyubakira urwatubyaye ndabisabira rero kumenya neza amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi hanyuma turwanye ingengabitekerezo ya Jenoside yakorewe Abatutsi aho iva ikagera dukomere kandi dukomeze ngira ngo oya baze shimire urabure utoboranye Diogene ku kiganiro yaduhaye kitubwira amateka koko y'ukuri y'igihugu cyacu twanyuzemo aduha n'ingero yewe ngira ngo na presidente wayibuka ubutumwa bwe yatweretse mu by'umwihariko akarere ka Rulindo n'umurenge wa Bushoki by'umwihariko turimo uyu munsi ngira ngo rero n'abajya babihakana twabyumviye ibyo Mukamana Lawrence amaze kutubwira uko yabayeho abira aho ngaho mu murenge wa Bushoki kubwira Mukamana Lawrence gukomeye twihangane twaze byose ntabwo zongeye ukundi kandi ufite igihugu cy'ubukundi kugira ngo nihanganishe n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bose turi kumwe aha ngaha uyu munsi rero nk'uko twabitangiye ku itariki zirindwi Mata uyu mwaka ubwo twatangiraga icyumweru cy'icyunamo twahuriye hamwe kugira ngo dukomeze kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi 1994
ntagace na kamwe ku Rwanda ubwo bwa by'umubiri kasigaye katabayemo genocide yakorewe Abatutsi. Niyo mpamvu mu karere kacu ka Karurindo hari imibirenga 19,000 ubwo turabaye 19,000 1,502 iruhukiye mu nzibutso za genocide yakorewe Abatutsi zitandukanye mu karere ka Rurindo. Iyi mibare ntiyabashoboye kuboneka kubera tubasha kubashyingura muri izo nzibutso za genocide yakorewe Abatutsi zitandukanye ziri mu karere ka Rurindo, tubasha kubashyingura mu cyubahiro, ariko hari n'abashyinguwe n'ahandi henshi mu nzibutso zitandukanye za genocide yakorewe Abatutsi hirya no mu gihugu. Twabyumvishe ubwo ngira ngo Perezida Kagame yabivugaga, akarere ka Rurindo ni imwe mu makomine buriya 9 yarigize akarere ka Rurindo, akagira akarere ka Rurindo k'uyu munsi. Komine Mbogo n'abaturage banyu hano yageragejemo genocide. Iyo hari igice cyane ngira ngo cya Rusiga nabyo iyo uganire n'abantu baho ari igice cyane kigeragejwemo genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Iyo urebye rero Abatutsi bo mu karere ka Rurindo, abenshi babishe muri 1940 baramenyeshejwe, bari bashoboye gusigara, bari bamenyeshejwe, bari mu mujyi wa Kigali, biciye mu mujyi wa Kigali, baciwe za Bugesera, baciwe za Muyumbu, muri za Gicumbi, buriya Muyumbu na Ruhanga, inzibutso za Jenoside, yakorewe Abatutsi na Ruhanga na Gicumbi na Muyumbu zibitsa imibiri myinshi y'Abatutsi bakarere ka Rurindo. Ntabwo twibariye muri urwo rugo n'abagiye bajugunywa muri za Nyabarongo kugira ngo n'abaperezida abivuze amateka uko murewo Mugesera yabivugaga kwaza bashyira mu Nyabarongo iturika imibiri y'abapfu, imibiri yacu tuzayibone, ntitwayibone, ntitusanayibona. Bose rero ntabwo babariyemo mbabwira mu 19,000 birenga, abo bose ntabwo tubabariramo. Ngira ngo rero muri iki gihe twongeye rero guhurira hamwe kugira ngo twibuke Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni umwihariko wateguwe n'abikorera bo mu karere ka Rurindo, by'umwihariko Afroprise urwibutso. Tugira ngo turamushimire ko yatumye n'abandi batandukanye, VSPRO w'intara, VSPRO w'akarere n'abandi bikorera bari mu karere. Gahunda nk'iyi rero yateganyijwe kugira ngo abikorera bafate umwanya wo gukomeza kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Hari bagenzi babo nabo bikoreraga basize Jenoside yakorewe Abatutsi kandi bari bafite uruhare mu kubaka igihugu, nyamara bishwe bazira ko ari Abatutsi. Kuba dushobora guhura muri iyi myaka igera kuri 30 ishize hakozwe Jenoside yakorewe Abatutsi, tukibuka kandi tukunamira abantu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, ni uko hari bamwe mu Banyarwanda uko babivuze bagize ubutwari bwo kwitanga maze bakayihagarika. Abo ni abasirikare n'ingabo zabo zari zarapiye zari zirangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame uyoboye igihugu cy'u Rwanda uyu munsi. Ntabwo twari no kongera kuvuga ko ayoboye igihugu cy'u Rwanda ariko anatuyoboye neza, uwo gushimirwa. Imiyoborere myiza rero twagejejweho na nyakubahwa Paul Kagame niyo iduha kugira icyizere no kwizeza abandi ko nta Jenoside izasubira kuba ukundi nk'uko nabibwiraga Madamu Mukamana Laurence. Iki cyizere twahawe n'ubuyobozi bwiza dufite muri iki gihe nicyo kiduha kwibuka kandi tukibuka twiyubaka. Ni ngombwa ko twibuka kugira ngo tuzirikane ko hari ibihe bibi byaranze amateka igihugu cyacu cyanyuzemo. Twese tubyemeranya ko iyo umuntu atazi yava ntamenya niyo ajya. Amateka ni ayacu, tugomba kuyibuka tukayazirikana kugira ngo tubone n'umwanya wo gusigasira ibyo tumaze kugeraho uyu munsi. Babivuze urubyiruko, urubyiruko rubona ruri mu gihugu cyiza uyu munsi gitekanye, ababyeyi babyara bagaheka bakarera mu gihugu, abana bakiga nta vangura nta wubabuza kwiga, umuntu ajya gukorera ubushobozi bwe, turabibumbuka icyo gihugu turakibumbatira dute. Ni ngombwa ko twibuka tutazibagirwa. Mu kuzirikana rero ubw'indengakamere bwa Jenoside yakorewe Abatutsi bidufasha gukumira ko yazasubira kubaho ukundi. Ni ngombwa kandi ko twiyubaka kubera ko tutagomba guheranwa n'agahinda. Bidusaba ko dukomeza gufata mu mugongo abarokotse Jenoside tukabihanganisha, tukagendera hamwe mu gukora ibiduteza imbere kandi
bizamura imibereho myiza yacu nk'Abanyarwanda. Mu kwibuka twiyubaka ni ngombwa ko tuzirikana intambwe yatewe n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bo mu Karere ka Rulindo. Madamu Mukamana Laurence yabivuze, ni ngombwa ko tuzirikana intambwe yatewe n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bo mu Karere ka Rulindo. Bafashe umwanya baha imbabazi bamwe mu babahekuye, bakaba barasabye imbabazi kubera icyaha cya Jenoside yakorewe Abatutsi bakoze. Uwo mutima wo gutanga imbabazi watubereye ishingiro n'umusingi bikomeye byo kubaka ubumwe n'ubudaheranwa by'Abanyarulindo. Mu rwego rwo gukomeza kubakira kuri uwo musingi, imwe mu nzira twahisemo mu Karere ka Rulindo ni uguha imbaraga ibiganiro kuri gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Ubu buryo bw'ibiganiro twashyize imbere bukoze abaturage ba Rulindo bakaganira ku mateka bazi kandi babayemo. Ibiganiro kuri gahunda ya Ndi Umunyarwanda bifasha by'umwihariko urubyiruko kumenya neza ukuri kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Bituma bamenya ukuntu ubutegetsi bubi bwabibye inzangano n'amacakubiri mu Banyarwanda kugeza ubwo habaye Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Gahunda ya Ndi Umunyarwanda iduha kandi kuzirikana ko ubwari ubutegetsi bubi bwabayeho butarengera Abanyarwanda bwasimbuwe n'ubuyobozi bwiza buharanira ko buri Munyarwanda agira imibereho myiza akishyira akizana mu gihugu cye. Ubu ni ubuyobozi buyoboye Nyakubahwa Paul Kagame, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Kugira ngo dukomeze kwibuka twiyubaka, ni ngombwa ko twese duhuza imbaraga mu gusigasira ibyiza byagezweho. Mu kubisigasira bidusaba kurwanya no kwamagana abashaka kubiba ingengabitekerezo ya Jenoside. Ni inshingano yacu twese kandi kwamagana abahakana ko habayeho Jenoside yakorewe Abatutsi. Kugira ngo nabo barangije babivuze, hari n'abandi batugomba kwamagana abavuze abo n'abapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, bakaba babikora bagamije kugoreka amateka y'igihugu cyacu. Ni ngombwa ko duhuriza hamwe mu gukora ubukangurambaga mu bana n'urubyiruko, tukabatoza kugira indangagaciro z'umuco nyarwanda, bakamenya indangagaciro, bakamenya icyemewe, bakamenya na kirazira. Indangagaciro twigisha zihamagarira by'umwihariko urubyiruko kuba imbaraga zubaka igihugu. Tuzitezeho kuba imbuto nziza zigamije guhindura igihugu kikarushaho kuba cyiza. By'umwihariko mu Karere ka Rulindo, abahatuye bakaba intangarugero mu kutarangwa n'amacakubiri, bakazira ingengabitekerezo ya Jenoside, bakazira irandurakoko, bakazira irondakamere. Mu gusoza, mfashe uyu mwanya wo gushimira uruhare abikorera mugira mu kuremera abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batishoboye. Ndashimira kandi abayobozi baje kwifatanya natwe muri uyu muhango wo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri iyi gahunda yateguwe n'entreprise y'urwibutso. Nkaba nkomeje kwihanganisha abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, nkabasaba gukomera no kudaheranwa n'agahinda aho bari hose, bakomeze gutwaraho umurongo ugenderwaho. Jenoside ntizongere ukundi. Twibuke twiyubaka. Murakoze. Kugira ngo kuri inshuro ya 30 tuba twahuriye aha ngaha, kugira ngo nabibabwiye twatangira n'itariki 7 aho twatangiye icyumweru cy'icyunamo twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 30. Kugira ngo nabibukije yuko iyo kwibuka ni inshingano y'Abanyarwanda kandi bose, ariko nabibutsa ko tugomba kwibuka kubera ko cyane ko iyo ni umugani w'Abanyarwanda ngo iyo utazi yava ntamenya niyajya. Tugomba kumenya rero amateka y'igihugu cyacu, tukamenya ayo ari urwara mu mateka y'ukuri atagoretse, kugira ngo tubashe no kumenya ngo igihugu turimo uyu munsi, cyane cyane urubyiruko, igihugu cyavuye hehe, ese ibiriho uyu munsi twabisigasira dute, tukanabyongera no mu bwiza no mu bwinshi, kugira ngo igihugu cyiza tuzakomeze tukibemo, tukibyariremo, tukirereremo. Ngira ngo ubundi butumwa rero twatanze ni ubwo kwihanganisha abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda,
by'umwihariko ahangaha mu karere ka Rulindo mu murenge wa Bushoki ngira ngo babigarutseho babivuze. Iyo urebye Jenoside mu karere ka Rulindo mu makomini icyenda yahuje akarere ka Rulindo yahuriye hamwe akagira akarere ka Rulindo dufite uyu munsi, dufite komine Mbogo ni komine yageragerejwemo Jenoside yakorewe Abatutsi. Uburyo iyo narebye n'Abatutsi bo mu karere ka Rulindo bishwe, abenshi bari baramenyeshejwe baguye mu bice bitandukanye by'igihugu, mu mujyi wa Kigali, za Muyumbu, za Ruhanga, za Bugesera. Nahoze nimo mbivuga ko buriya urubyiruko rwa Muyumbu, urubyiruko rwa Ruhanga rubitse imibiri myinshi y'Abatutsi basize Jenoside bakomoka mu karere ka Rulindo. Rero nuko twabibukije yuko habayeho igihe cy'ubuyobozi bubi, twatanze n'ingero zifatika hano mu karere ka Rulindo, yewe na hano murenge wa Bushoki niho Ngirumpatse Matayo yavukaga. Ni nayo mpamvu buriya abona Jenoside yakora mu bukana cyane cyane muri aka karere. Dutanga abakinnyi, ingero z'abakinyoni Stanislas, dufite abana ba Munyazesa. Abo bose ni abantu bashishikarizaga abaturage gukora Jenoside. Ahangaha rero mu karere ka Rulindo Jenoside ikaba yarakoranwe ubukana cyane, ariko none icyo tubibutsa ni uko turabibutsa yuko habayeho ubuyobozi bubi bwashishikarije Abanyarwanda kwicana, ubuyobozi bwabi by'urwango kugera aho birangirije kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ngira ngo amateka y'igihugu cyacu Honorable Depite Bitunguranye wabivuze yabisobanuye neza, yewe n'ingero ziragaragara ababibayemo. Ariko iyo tubibutsa ni uko ubuyobozi bubi bwabayeho tugeza kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko dufite n'ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na Nyakubahwa Paul Kagame, ushyize imbere imibereho myiza y'umunyarwanda. Ngira ngo igihugu cyacu nk'uko tubizi cyahisemo imiyoborere icyo umuturage ku isonga. Jenoside rero ntabwo izongera ukundi. Turasaba Abanyarwanda, abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, by'umwihariko kwibuka twiyubaka. Murakoze. Nitwa Murego Alphonsine, ambagara umuryango Ibuka mu karere ka Rulindo. Amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko muri aka gace, aha ngaha muri aka gace turimo cyahoze ari komine Tare, ariko kandi yari yegeranye n'icyahoze ari komine Mbogo. Mbere rero y'1994 Jenoside yakorewe Abatutsi nabwo yageragerejwe muri aka karere kacu ka Rulindo, aho navuze mu cyahoze ari komine Mbogo. Yegeranye rero n'aka gace turimo kwibukiramo uyu munsi, aho 1993 hishwe Abatutsi, kandi naho n'aha ngaha muri aka karere turimo no muri uyu murenge nabo baratotejwe. Rero Jenoside yarateguwe kurinda abigera 1994. 1994 rero nk'uko bishwe hano iwacu barishwe Abatutsi, ndetse bamwe bari bagerageje no guhungira kuri paruwasi Rulindo yegera aha ngaha turi, ariko ntabwo bahaboneye ubuzima. Bamwe interahamwe zaje kubica barakomeza baragenda, Imana iza kubarokora hamwe n'inkotanyi zarapfuye. Rero twari dufite n'abanyapolitike kandi bavuka muri aka gace, bari nka Matayo Ngirumpatse wari umunyamabanga mukuru wa UNAMID bavuka muri uyu murenge. Nawe rero yari afite uruhare rwo gukangurira interahamwe cyangwa se abari baratojwe kwica Abatutsi, aho yazaga muri za mitingi zitandukanye akaza mu Gasiza, nawe ni impande y'ahangaha turi. Abatutsi rero barishwe. Yakoze icya mbere nk'uwa ubutumwa barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ni ugukomera, bakareka guheranwa n'agahinda, bakareka guheranwa n'amateka ahubwo mabi yaranze Jenoside yakorewe Abatutsi, ahubwo bagakora bagafatikanya n'abandi Banyarwanda kubaka urwatubyaye. Kugira ngo mwanabyiyumviye abo dufite uyu munsi batanga ubuhamya, bagerageje kwiyubaka uburyo yavuye aho yari ari akaba afite aho ageze uyu munsi. Rero tukabihuza n'uko akarere kacu kashyizeho uburyo bwo kwibuka bikajya no mu bikorera, yenda avuye uyu munsi antiropize urwibutso nayo yibutse abari abakozi bikoraga bishwe yakorewe Abatutsi. Bivuze rero ko ibyo dushimira ibi bigo by'abikorera, tunashima na SINA n'uko nawe agira uruhare rwo kuba hafi y'abakozi yakorewe Abatutsi batishoboye, aho ajya abagenera ubushobozi bumwe butandukanye uko agenda abegeye. Murakoze. Hari icyo mubona nk'abacitse ku icumu imyaka 30 tutari cyanozwa mwifuza ko leta yakwita by'umwihariko? Murakoze. Mu myaka 30 Jenoside ubuzima tubayeho, ubu abaturage basigaye batwibonamo tukabana neza, ntabwo tukibishisha. Ubu haje umutekano kubera Perezida wa Repubulika ibyiza tugezaho, ntabwo bakidutinya, turi bamwe mbese. Icyo wabwiye nk'Abanyarwanda muri rusange
ibyabaye babibonye uburyo byakozwe ariko noneho abantu b'ubungubu muri iyi myaka kuri leta y'ubumwe babibwira iki kuri iyi leta y'ubumwe icyo nashishikariza nk'ababyeyi nabashishikariza ababyeyi bakabya ntibabwira abana babo ibyo ku mashyiga ibintu bibi ahubwo baba bicaye bakababwira ati jenoside yabayeho gutyo bakababwira amateka imbonankubone bakababwiza ukuri byabaye koko abantu twese turi bamwe none nagira ngo nkubaze gatoya ari wowe ari n'abaturanyi bawe umubwiye ko Sina yabaremeye akaboroza muri iyi myaka 30 iyo nka Sina boroje gutyo ni gute byabafashije kwiteza imbere no kwikura mu bukene mukaba mugezeho mugiye hanjye mukamara mumaze kwiteza imbere nkaho ubunore atangira kutworoza ubunore inkungurube enye kandi nazivanye muri aya maboko ye jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 abo bakuze abagore bakuze abo bose abaranzwe n'umutima mubi bakoze amabi usanga bwa bumwe bw'abanyarwanda za mbaraga z'igihugu zose zangiritse ari naho dukomeza gushimira nyakubahwa wa repubulika wahagaritse jenoside yakorewe u rwanda abatutsi twizera neza rero ko nk'umuhanga mirimo uru rubyiruko cyane akenshi no gukomeza duhanga imirimo inyuranye bugacya yitabira kujya ku murimo agahugukira ibikorwa byiza akora afatanyije n'abandi yubaka igihugu muri rusange murakoze noneho nashaka kubabaza ni ubuhe butumwa mwaha abandi bikorera nkamwe ariko batari bagera ku ntera yo gutegura igikorwa nk'iki cyo kwibuka ngo banegerane n'abaturage baturanye aho bakorera no kubasha kwegerana nabo mu gihe nk'iki ngiki ubutumwa naha abikorera bagenzi banjye icya mbere ni uko bagomba kwiyumvamo neza ko bamenya iki gihe icyo ari cyo ko iki gihe ari igihe twibuka ku nshuro y'imyaka 30 jenoside yakorewe abatutsi akaba ari bagomba gukora ibishoboka byose bakabibonera umwanya wo kugira ngo bahuze abo bahagarariye abo bakoresha ndetse n'abaturanyi n'abandi bafatanyabikorwa bagasobanura banasobanukirwa neza nabo ubwabo inyigisho ituma birinda tuzatuma jenoside yazongera kubaho mu gihugu nk'uko ubuyobozi bwiza barangajwe imbere na perezida wa repubulika y'u rwanda atwigisha imiyoborere myiza imanuka ukagera mu nzego z'ibanze ntawikorera wo mu rwego runuru ukwiye gusigara iki gikorwa muri iyi minsi dufite kudategura kandi ngo ashyire mu bikorwa ndetse no gusohora zimwe mu nzibutso zishyinguwemo inzirakarengane z'abatutsi bakorewe jenoside muri 1994 bityo bakagira n'abakiri batoya bose bakabonera umwanya wo kubigisha kugira ngo babyirinde ubuziraherezo kuko tunabyifuza no ku isi yose intumbi jenoside niyo gusenya jenoside nta kintu gihe cy'igihengekerezo na gike washyiramo ahubwo ni uko umuntu agomba kubaho mu buzima bwo kuyirinda bamwe mu barokotse jenoside baturiye antropurize urwibutso batubwiye ko hari ibikorwa bimwe na bimwe antropurize urwibutso ikora mu kubasindagiza abagifite imbaraga nkeya bakabasha kwiteza imbere nabo bakaba bafite aho bageze muri iyi myaka 30 abataragira ubushake cyangwa bataritabira icyo gikorwa n'icyo bababwira mu bikorera mu rwego rwo gusindagiza abagifite imbaraga nkeya nyuma y'imyaka 30 ibyo nababwira ni uko nkubumvye guhera muri 2003 nashinze kuri je fondation Sina Générale kugira ngo mbone uko nafasha nkabonaga abana b'imfubyi abana batagira kirere kandi ari bo rwanda rw'ejo nshinga iryo shuri kugira ngo abana nibura guhera abana b'incuke na primary abo ntibishyure ishuri ndazikuje ndafite abana barenga 500 babigamo kugira ngo muri ya gahunda y'umukuru w'igihugu aduha
Kandi zizatugeza aheza hakwiye.